Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero tugiye gukomereza ku gisingizo cya Roho Mutagatifu kivuga ngo Roho w'Imana wahishuriye abantu b'Imana ibyo bagomba kuvuga. Utubabarire. Ni Roho w'Imana cyangwa se Roho wahishuriye abantu b'Imana. Ariko igisingizo ni Roho nyine, Roho Mutagatifu, ari nawe mbaraga zacu, ari nawe turi kuvuga muri iki gihe. Ndashima Roho w'Imana cyane ko yagiye atwimenyesha, bigatuma rero natwe tubasha kumuvuga. Njyewe ndavuga nti wenda uko bidakwiriye, ariko reka mvuge ngo tukamuvuga uko dushobojwe, kuko uko akwiriye ko kurenza imyumvire yacu, ariko uko dushobojwe natwe tuzajya tumuvuga. Ndamushima rero ko yemeye ko natwe mu mugambi wo gukiza isi tubamo, kandi tukaba dufite uruhare mu mugambi w'Imana wo gukiza abantu. Ibyo biranezeza cyane, kuko mvuga ni naho twe twibona nk'abantu b'agaciro gake, ariko mu ijuru badufiteho umugambi mwiza. Ubu rero muri aka kanya tugiye kuganira kuri icyo gisingizo, tunagisengeremo kandi dukomeze gufata ingamba z'ubuzima buri imbere. Igira amahoro ya Kristo muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, nshuti ya Roho Mutagatifu, ndi umumararungu Marie-Louise.
w'Imana wahishuriye abantu b'Imana ibyo bagomba kuvuga utubabarire. Muvandimwe mwiza, rero Roho w'Imana yahishuriye abantu b'Imana ibyo bagomba kuvuga. No kuvuga ngo ntago yabihishuriye abantu bose, yabihishuriye abantu b'Imana. Abantu b'Imana rero ngo kugira ngo twumve neza iki gisingizo, tugiye kubanza gutandukanya abantu basanzwe cyangwa se abantu bose n'abantu b'Imana. Abantu b'Imana rero ni abantu nyine barangwa n'imico myiza nk'iy'Imana. Mbese ni abantu Imana ibereye se. Abantu Imana ibereye se rero ntabwo twirwa dushidikanya bari bo, ahubwo turabazi kuko Yesu yabatubwiye. Yaravuze ati, nimunkunda nanjye nzabakunda, nimunkunda kandi muzakurikiza amategeko yanjye, muzagenda nk'uko nagenze, nanjye rero nzabavuganira kuri Data, kugira ngo aho nzaba niho namwe muzaba, kandi muzakora ibyo nakoze, muzagenda nk'uko nagenze. Mbese abantu b'Imana n'abemeye Kristo. Haleluya. Mu yandi magambo ni aba Kristo. Aba Kristo ariko nabo ntabwo ari abantu bose babatijwe, kuko twebwe twajyaga tuvuga ko aba Kristo ari abantu babatijwe. Abo bitwa aba Kristo ni umuntu wese wabatijwe, ubundi niryo nicyo bivuga. Kuko uwabatijwe aba yahisemo gukurikira Kristo, aba yemeye Yesu, ibindi byose yabishyize ku ruhande. Uwo nguwo rero uwabatijwe ubundi aba yitwa umukristo, uwa Kristo. Ubatijwe aba yitwa uwa Kristo. Nyamara ariko ntabwo bihagije kuba twarabatijwe ngo tube turi aba Kristo. Dushobora kwitwa aba Kristo kubera ko twamwemeye, ariko kuba aba Kristo no kwitwa aba Kristo biratandukanye. Kuba uwa Kristo ni ukuvuga gukora ibikorwa ashaka, gukora byiza nk'uko yakoze, kumwigana mu byo tubamo byose. Nguko tuba turi aba Kristo. Haleluya. Dushobora kwitwa aba Kristo ariko tutari aba Kristo. Bivuga iki rero? Mu by'ukuri hari igihe umuntu agira gutya akaba afite iyo batisimu nyine yahawe, iyo batisimu imugira uwa Kristo cyangwa se imwinjiza mu muryango w'abana b'Imana. Haleluya. Hanyuma rero uwo muryango azawugumishwamo cyangwa se azawugendamo neza bitewe n'ibikorwa azakora, kuko namara kwinjira mu muryango ntabwo azagenda ngo yicaremo gusa. Oya, aragenda yamara kugeramo agatangira kwiga ingendo ya shefu w'umuryango, agatangira kwiga ururimi rwa shefu w'umuryango, agatangira kureba indoro nk'iya shefu w'umuryango, maze nawe akaba koko uwo muri wa muryango. Haleluya. Uwo muntu rero yamaze kuba uwo muri wa muryango, ubwo ni ukuvuga ngo abari uwa abatakiri ikibyarirano, niko Bibiliya ibita abatari aba Kristo, ibita abanyamahanga. Hanyuma abo ngabo baba ari n'ibibyarirano, ariko abana b'umurage aribo batwebwe nyine, turi abana ba Data. Haleluya. Amina. Turi abana bishingiwe kibyeyi. Amina. Haleluya. Ntabwo turi ibibyarirano rero. Abo rero kugira ngo utabe ikibyarirano kandi uri uw'Imana, ni uko ugomba kwemera kujya muri wa muryango ukagenda nk'uko wa muryango ubishaka, ugakurikiza amategeko y'umuryango, mbese ukaba koko umuntu wo mu muryango. Ubwo rero iyo umaze kuba uwo muntu wo mu muryango, mu by'ukuri uba uri umwana mu rugo, uba uri umwana naho waba wa mwana w'ikirara nk'uko nawe yabaye w'ikirara, ariko uba ufite n'uburenganzira bwo kuba wagaruka ugasaba imbabazi kandi ukababarirwa. Haleluya. Abantu rero ubwo ndavuga noneho aba Kristo, aba Kristo ni ababatijwe. Haleluya. Noneho abakora nk'abana b'urumuri, abakora nk'uko Kristo abishaka, ni ba bandi nyine bakora ugushaka kwa Yesu, ba bandi bakora ugushaka kwa Kristo. Abo rero bakora ugushaka kwa Kristo nibo bana b'Imana. Haleluya. Abo rero nibo Roho w'Imana ahishurira
ibyo bagomba kuvuga. Haleluya. Abo ngabo nyene. Impamvu rero bibahishurira ndayikubwira nuko baba babasha kumva ururimi roho w'Imana avuga. Nuko baba babasha kureba indororo w'Imana rebo. Nuko baba babasha kumva imvugo ya roho w'Imana. Haleluya. Muvandimwe wanje nkunda, tandukanya abitwa ba Kristo n'abari aba Kristo. Hanyuma urahita ugera muri wa muryango w'abana b'Imana aribo turimo nyine, umenye uko nawe uri, umenye uwo nawe uriwe. Ni ukuvuga ngo ibikorwa byiza byacu mpora mbivuga, murabo rero muri izi nyigisho za Roho Mutagatifu tuzagenda tugaruka ku bikorwa. Haleluya. No mu nyigisho za Yesu nyine ibikorwa ntibibura, ariko mwabavandimwe banje mwe mwabagenze tugana mu ijuru mwe, ni igiki kizadutandukanya n'abandi bantu? Ni ibikorwa byo gukiranuka. Amina. Ni ibikorwa byiza, ni kwa kwigomwa tuzashyira mu byo dukora byose, ni rya jambo ryiza tuzabwira abantu, ni ya myumvire myiza tuzagira ku bandi, ni za nama nziza tuzagira abavandimwe, ni rya jambo riruhura, ni rya jambo rihumuriza. Haleluya. Ibyo bikorwa byiza, mbese ikintu cyose cyiza tuzakora kizagororerwa kwa mwiza ariwe Data. Haleluya. Noneho rero hari abantu babatizwa ariko bakagira ibikorwa bibi. Abo rero bitwa ba Kristo ariko si aba Kristo. Ntabwo arabe kubera ko badakora icyo abategeka, ntabwo arabe kubera ko badakora nkawe, ntabwo arabe kubera ko batavuga nkawe. Ko rero muvandimwe wanje nkunda, buryo umuntu mudahuje ubwenegihugu aba ari umunyamahanga. Abo rero baba ari abanyamahanga mu rugo rw'iwabo, abo baba ari abana bananiranye. Murabizi hari ukuntu ababyeyi nyine mu miryango jya kubona ukabona nk'umubyeyi yabyaye umwana ariko umwana yaramunaniye, ndetse ntibibaho. Umwana wananiranye rero agera akitwa ikivume, ndetse byanaba ngombwa bakabana muca bakavuga bati turakuvumye tuvire mu muryango, ntazajya no gukurikira. Mbese genda nk'uko Kayini yishaberi maze Kayini akavumwa, kandi burya Kayini yari yaravutse kuri Adamu na Eva. Rero iwavuga ngo se inabi yayikuye he? Ese Abeli ineza yayikuye he? Rero twebwe turi abo mu nkomoko yande ya Abeli, ntabwo turabo mu nkomoko ya Kayini. Gusa ndagira ngo nkubwire muvandimwe mugenzi ubana mu ijuru, hari abo mu nkomoko ya Kayini, hakaba nabo mu nkomoko ya Abeli. Twebwe rero turabo ku mu nkomoko ya Abeli, bivuga ngo abo mu nkomoko y'ikiza, naho Kayini bikavuga inkomoko y'ikibi. Haleluya. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ushobora kuba warabatijwe ari kuri uwo kwa Kayini, ushobora kuba warabatijwe ufite n'ifishi yawe kuri paruwasi aho barurirwa ari kuri uwo kwa Kayini. Uyu munsi rero Yesu Kristo arakubwira ati rero va kwa Kayini ijya kwa Abeli. Bivuga iki rero? Va mu bikorwa bibi by'umwijima ujye mu bikorwa byo gukiranuka, ibintu biragenda neza. Haleluya. Ndizera yuko ayo makuru muri kuyumva, kandi ntabwo agoye kuyumva mw'abantu mwe. Erega nuko twebwe tubyirengagize ariko tubyica tubizi, nta muntu utazi ko gukora neza ari byiza. Ni nacyo Pawulo n'umwandiki Abanyagalati aravuga ati nta tegeko na rimwe ribuza imigirire myiza nk'iyo. Naryo ni hehe wasanga avuga ngo ntabwo dushaka umuntu ugira ikinyabupfura? Haba mu mategeko y'igihugu baba bashaka abantu beza, haba mu mategeko ya kiliziya, kiliziya nayo ibishaka abantu beza, Imana ibishaka abantu beza, mbese abantu beza baba bashakwa hose. Usanga kandi ahantu hari abantu beza hahumura icyiza, hahumura neza. Haleluya. Ugasanga rwose n'ahantu ugera ukumvura nezerewe cyane. Haleluya. Kubera ko haba ari heza, hari mwiza, uhagira heza, hari ijambo ryiza. Haleluya. Iturwa mwiza, maze byose bikaba byiza. Haleluya. Ubwo rero muvandimwe wanje nkunda, turiho turibaza tute ni gute Roho w'Imana yahishuriye abantu b'Imana ibyo bagomba kuvuga? Ni gute?
kuko ubu iyo turi kuvuga gutyo wende uravuga uti se nako ntari kubisobanukirwa neza none se yabahishuriye gute yabigishije se urundi rurimi ese ubundi guhishurirwa kuvuga ibyo bagomba kuvuga ni ukuvuga mu ndimi kwa kundi tukumva babandi bavuga ngo mbese za ndimi nyine ntabwo nyambasha kuzigana kuko numva bitari byo ariko zirahari za ndimi z'abarokore mujya mwumva munakajya hari umunakajya hari akazivuga ese niko yabahishuriye niba ari yase mundi baba bahishuriwe none se ni ibiki ni gute se yabahishuriye ibyo bagomba kuvuga ushobora kubyumva gutyo ukavuga uti ni kwa kundi tu kwa kundi bavuga mu ndimi kwa kundi bavuga muri za ndimi zabo zikaraze kwa kundi uti ngewe rero kwa kwa ntigeze mvuga muri rwa rurimi kandi nkaba ntaruzi ntarigeze ndivuga ngo ngewe ntago nahishuriwe icyo ngomba kuvuga yewe warangiza ukanifata amapfubyi uterega ngewe ntabwo nigeze mbihishurirwa muvandimwe wanjye nkunda wowe iyo usomye iki gisingizo wumva iki tekerezeho hanyuma nanjye nkubwire icyo Roho w'Imana ambwiye kukubwira uyu munsi. Muvandimwe mwiza kugira ngo dusobanukirwe neza ayo magambo turi kuganiraho tugiye kwifashisha ibyanditswe bitagatifu biri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri duhere ku murongo wa 29 haravuga ngo bavandimwe nta cyambuza kubabwira nta shiti kumukurambere wacu Dawudi yapfuye kwe yahambwe ndetse n'imva ye ikabikiri iwacu kugeza uyu munsi nyamara kuba yari umuhanuzi kandi yazirikanaga ko Imana yamusezeranyije indahiro kuzicaza ku ntebe ye y'ubwami uwo bamukomokaho yabonye cyo mbere y'igihe ibyizuka rya Kristo maze amuvugaho ati ntiyatereranywe ikuzimo kandi umubiri we ntiwigeze umenyana n'ubushanguke Yezu uwo rero Imana yaramuzuye twese turi abahamya babyo aho amariye gukuzwa n'ububasha bw'Imana no guhabwa na se Roho Mutagatifu wasezeranywe amusendereza mu bantu nk'uko mubibona kandi mubyumva Dawudi we nubwo atazamutse mu ijuru nyamara yaravuze ati nyagasani yabwiye umutegetsi wanjye aticara iburyo bwanjye kugeza uko abanzi bawe mbagira akabaho ukandagezaho ibirenge byawe nuko rero inzu yose ya Isiraheli nimenye idashidikanya ko uwo Yezu mwabambye Imana yamugize umutegetsi n'umukiza ijambo ry'Imana dushimiye Imana aya magambo rero aradusobanurira ukuntu nyagasani Yezu yaje akabwiriza nyina bigishwa be icyo
bagombaga kuvuga nyene bahereye nyene kuri ibi byanditswe kuko iki gihe bavugaga ibi ngibi mwibuke yuko ari giye bari bamaze kuhabwa roho mutagatifu bamaze gushira ubwoba ubwoba rero bari bafite bwari ubwoba bw'abayahudi kuko bavugaga bati bayahudi bazatwica ariko Yesu amaze kubabonekera ubwoba bwarashize haleluya nuko batangira kuvuga bati uwo Yesu mwishe haleluya yarazutse ni muzima amina roho mutagatifu rero yabwirije abigishwa ba Yesu icyo bagomba kuvuga amina ariko roho mutagatifu nago yabwirije abasirikare icyo bagomba kuvuga abasirikare bishe Yesu amakuru rero yabo murayazi cyangwa se turayazi kuko yanditse muri bibiliya ubwo Yesu amaze kuzuka bagize ubwoba kuko bamenye ko nyagasani Yesu yazutse aravuga bati rero n'abantu nibamenya ko yazutse ntabwo turi buze kubakira muzi ikintu bakoze bahamagaye abigishwa nako abo basirikare barabwira bati maze rero ntihagire ubabaza musavuge ko mwasinziriye bakaza bakamwiba mbese yewe inkuru ikwira ityo ko Yesu atazutse ko ahubwo yibwe abigishwa be bamwibye nyamara ariko mu by'ukuri uri umuntu z'ubwenge ndavuga umuntu twese uko turi abantu uzo ubwenge ntago wakurikira ijambo ry'umuntu ngo warusinzirira ubwo se yewe ibyo ni nk'inzozi ni inzozi nyine yararose yarose bamwibye Yesu mu by'ukuri biteye isoni kuba abantu batakwemera ibyo babibonye ahubwo bakemera ngo ibyo bari basinziriye ubwabyo birahengamye rwose ni ukuvuga ngo hari ababibonye banabihamije bati yazutse twagiye no mumva dusanga nta mubiri we urimo kandi yazutse uko yari yarabivuze uko yari yarabivuze nyine abataramwizerera abataramwigishijwe bo bakavuga bati muvuke ko yamwasinziriye umurambo bakabwiba none base mwemere mwishinje rwose ko uburangare n'ibitotsi byinshi bidasanzwe ndavuga ni rero uri ya nyagasani Yesu reka mvuge ni wenda yaranabasinzirije koko ariko umubiri we ntiwibwe koko ariko n'ukuri Yesu Kristo reka mbabwize ukuri azuka ntago abasirikare bigeze babimenya ntabwo bamenya amakuru yabyo mbese ntabwo bamenya uko byagenze nyamara Maria Madalena yaramubonye ariruka ubwira ibigishwa basiganwa bajya kureba basanga Yesu atari mu mva yazutse n'ukuri pe haleluya abishibe ntibamubonye abarinzi bimva barajijwa abatware b'isi bo bashya ubwoba twabamukunda turabyina twabonye Yesu haleluya amina haleluya abarinzi bimva bashya ubwoba abarinzi bimva bashya ubwoba abishibe ntibamubonye ntibanamumenye kuko Yesu yigaragariza nyina bamukunda haleluya nicyo niyo ndirimbo nyiririmba nicyo nashakaga kuvuga Yesu yigaragariza bamukunda Yesu yigaragariza abafite umutima umushaka ariko abatamushaka akabarebera kure ni nayo magambo Bikira Mariya yavuze aravuga ati abashonji yabagwirije ibyiza abakungu abagira gute abasezerera mara masa abikuza abamenyera kure ariko abaciye bugufi akabegera akabereka ikuzo rya haleluya muvandimwe wanjye nkunda ayo magambo Bikira Mariya yaravuze muri Magnificati ayo magambo kandi sinaho ngahavugwa honyine natwe turabizi ko uhoraho nasaza buri nyinshi zirabivuga ko abirasa barebera kure ariko abaciye bugufi arabegera kandi akumva ni mbese nibyo nibibazo byabo arabyumva haleluya
natwe rero dushaka guca kuba abaciye bugufi. Ubwo rero muri iyo ndirimbo navugaga nti iyo utagiye usanga Imana uciye bugufi ntabwo uyibona pe. Aho bamwe baboneye Yesu niho abandi batamuboneye. Urumva igihe igihazutse igihazutse ari muzima yahumurije be bose abateri ibyishimo byuzuye babona Yesu babona Yesu igihazutse mbese abamukunda baramubonye haleluya ariko abatamukunda ntibigeze bamubona kandi suko batashoboraga kumubona ahubwo shitani yarabanangiye imitima yavuga iti turemera tubaye n'amafaranga menshi ariko muvuge ko bamwibye haleluya ngabo rero abo roho w'Imana atajya abwiriza iby'Imana naho abamushakashaka n'umutima utaryarya abo ngabo roho w'Imana babwiriza icyo bagomba kuvuga amina haleluya ntabwo ari ukubabwira kuvuga kwa kundi mu ndimi nyinshi kwa kundi oya ababwira ibyo bagomba kuvuga ibyo bagomba kuvuga rero ni ibihe ni ijambo ryihumuje ni ijambo riruhura ni ijambo ryizima haleluya hari umuvandimwe uherutse kumbwira ati mama Louise warakoze cyane atufite roho mutagatifu koko ati merutse kugubwaho na kagati ibigeragezo biba byinshi atariko nkagarurwa n'ijambo Imana yakubwiye wambwiye ngo impaye shokora haleluya mu bihe byashize ubwo navaga ikibeho ari abantu Yesu yahaye shokora arambwira ati bambwire ko mbahaye agashokora ubwo rero ako gashokora kuva wagafashe uri kukanyunguta muvandimwe ibigeragezo biraza ariko kumva shokora iraryohereye ati akavuga ati nakomezaga kugarurwa n'ijambo ryitwa guhabwa shokora nkavuga nti uko biri nyagasani yambaye shokora kandi inyuma y'ubu bubihe hari uburyohe niko byagenze koko yabimbwiraga ampo buhamya avuga ati ibikigeragezo rwose ndi kukigenda hejuru kuko cyararangiye haleluya mwabavandimwe banje mwe mufite amashimwe menshi mufite ubuhamya bwinshi bw'ibyo Imana yabakoreye haleluya none rero ubwo mwitegure ko mu gihe kigiye kuza tugiye kongera no gusubira muri ya mashimwe tukongera tukayasoma ari umuvandimwe wambwa atariko ko mutake dusomera amashimwe ntakiriho ego ko mana amashimwe se yaburaho yezari bigeze birashoboka ahubwo wenda twagira ubuhumyi ntitubone ariko amashimwe ntiyaburaho Yesu yageze muvandimwe wanje nkunda basi noneho shima kugihumeka kuko arababuza umwuka mu minsi ishize nari ndiho ngenda mbona umuntu rwose w'umusore mwiza rwose uhagaze neza ari kugendera ku mbago yaracitse akaguru mu mutima wanjye ndatekereza nti nka buriya umuntu ufite amaguru yombi ntago yumva agaciro kayo ariko buriya uriya muntu wacitse akaguru agendera kuri ziriya mbago we arumva cyane agaciro ko kugira amaguru yombi muvandimwe wanjye nkunda ngo wambaye ikirezi ngo ntamenya ko kera hari umuvandimwe umwe nabwe ntariko ushime Yesu ati mama Louise nashima nte Yesu koko ati nibi bibazo mfite akambwira ibibazo afite ndavuga nariko muvandimwe hari ikintu cyonyine ukwiriye gutekereza ntabwo washima Yesu koko nubwo buzima urimo ati cyakora atari byinshi namushima ati ariko nibindi rwose ati numva bikindemereye kuba waburemerewe muvandimwe kandi ukabibwira Yesu ntabwo ari icyaha urya icyaha kibi n'ukuryarya Imana ukavuga ngo ndashima Imana kandi wumva mu mutima byanze uyavuga ikiri ku mutima wawe kandi uwo muvandimwe kwera ko yambereye sincere nanjye natangiye isengesho ryo kumusabira kugira ngo yeza muhumure kuko njyewe Yesu yanyeretse ibyamukoreye byinshi cyane kandi uwo muvandimwe nawe arabibona ariko agahera ku kintu cyitwa akabazo ika akabaza ati none aterega mama Louise ati mbeka nkwereka ati bumbayeho gutya na gutya ati bungubu nuko nyina akavuga ati bwose kuko nashima ariko muvandi ndagira ngo nkubwire ngo nuwo mwo kuhumeka ni ikintu gikomeye pe
wenda reka tuvuge imana yemeye kubaho kuko nicyo yashatse kuburiho ariko namushimire ko yaguhaye ingingo zose rega hari n'abantu bahumeka kandi badafite ingingo zose wowe se niki watanze kugira ngo buhumeka kandi ufite ingingo zawe zose hari umuvandimwe umwe wigeze kumbwira atari ko buriya ati umuntu aramutse acitse akaboko bakamuzanira insimburangingo ifite wenda n'ukuntu wenda ihina urutoki ati iyo nsimburangingo yagigurwa amafaranga menshi kubera ko yaba iri kugerageza guhina urutoki ariko umuntu bakamuha ukuboko kuzima gukora kugira akavuga ngo ntabwo nashima ngo akubu nashima ne koko muvandimwe no kutabona iby'Imana yagukoreye ngo ushime nacyo n'icyaha umunsi Imana izahumura amaso yawe uzibuke no gusaba imbabazi roho mutagatifu umubwire uti wari uzi ko naye nari nangiye ku kintu cy'umubabaro kandi nibwira ngo ndi mukuri kandi ndi kwibeshya muvandi shima Imana ubwo rero niwinjira muri gahunda yo gushima ukaba muri gahunda yo gukora ibikorwa byiza uraburi kubwirizwa na roho mutagatifu ikigomba kuvuga uragomba kuvuga ikibundi ntijambo riruhura nta kindi rwa mutagatifu yakubwira ntabwo yakubwira ngo vuga ngo ko bikomeye ngo kandi ngo oya rwa mutagatifu atanga ijambo ryihumure rwa mutagatifu agira uko akora nyine kandi ku buryo butuje budasamaye ashobora no kugukoresha mu buryo bwo guhaguruka kavuga karangurura nk'uko Elizabeth byamugendekeye ahakubwira Elizabeth wibwira yuko we byari bimworoheye kuvuga kura aranguruye atwite kandi ari muzabukuru nabwo byari bimworoye ariko roho mutagatifu yahageze sageze ngo ibyo ngibyavuga ngo ayiwe ngo simbishoboye yabigeye roho mutagatifu yajya agasanga ndwaye ndi mu buriri ari nigeze kusanga ndi mu bitaro ndyamye ndi mu bitaro ndwaye arambwira ati vuga ibingibi ndabivuga kandi ndanguruye koko nago roho mutagatifu akangwa no kuvuga ngo leta y'umubiri ngo nimeze gutya oya abwiriza rero abantu kuvuga ibikwiriye nk'uko yabibwirije rega Elizabeth mutagatifu nanese Elizabeth abonye Maria nabwo muziko yaranguruye nuko akavuga ati mbikeshe iki wahebuje amagore bose mbese amubwira ibyo agomba kuvuga buri ya roho mutagatifu yatahagera nako Elizabeth yari kumenya icyo avuga ari kuvuga ati Maria we karibu ariko kwera ko roho mutagatifu yahageze haleluya yahise amubwiriza icyo agomba kuvuga nuko avuga ibisingizo kandi Bikira Maria nawe amaze kumva amagambo ya roho mutagatifu abwirije Elizabeth haleluya Bikira Maria nawe yuzuye roho mutagatifu arakomeza nuko aririmba magnificat akomeje kuzura roho mutagatifu urumva ibikorwa bya roho mutagatifu muvandimwe wanjye nkunda nabwo inyigisho nayirangiza nakubwiye ukuntu roho mutagatifu yabwirije umusaza Simeoni haleluya akamubwira ati dore nguyu wa mwana dore nguyu wa wundi nakubwiye nuko na Simeoni akavuga amagambo ari mu bwenge kandi rwose amagambo akomeye cyane ubwo subwo twakwibagirwa ukuntu roho mutagatifu yakoresheje umuhanuzi kazi Ana akabutangira kuvuga iby'uwo mwana ngo abibwira abantu bose bazaga kuri urwo rusengero kandi rwose koko we Ana rero reka nkubwire roho mutagatifu yamujeho nuko Ana yewe mu kuvuga nabwo arafite rutangira mbese ngo atangira ngo kubwira abantu ngo iby'uwo mwana muvandimwe roho mutagatifu akoresha abantu b'Imana yakoresheje abo ngabo banditse muri Bibiliya ubwo impamvu atari bona hereyeho reka muvandimwe mba ngira ngo nawe umenye ibyawe sibyo umenye ibyawe nawe umenye yuko uri Ana w'uyu munsi uri Simeoni w'uyu munsi uri Elizabeth w'uyu munsi mbese nawe ufite ijambo ribitse muri wowe haleluya rizasohoka ruko wemeye gukorera roho mutagatifu amina ndamushimira cyane ko yagize gutya agafata ururimi rwanjye kandi ka ijambo rye haleluya mbere yuko atangira kunkoresha najyaga ndyama nkarota yanyeretse mu nzozi nyine ubwo nibyo ndi kuvuga nkarota ari kumpa umubiri we n'amaraso ye ku isahani ko navuga ngo ubwo se ngo ndanywa ya maraso ari amaraso ariko nyamaraso uko amaraso nyine n'inyama nyanyama ngo nkavuga kandi nkabona ni Yesu uri kubima ku isahani nayo nabirya we arambwira ngo birye ngo nta kibazo
nuko mundigase kuri ya maraso numva araryohereye araryohereye cyane nuko sibwo natangiye kunywa noneho ryaba ry'umutuku nkabona nago rikiri umutuku nkabona ryabaye ibara rijya kuba nk'umuhondo ndetse bitakiri cyakindi cyakaguterike intuza ikirezirezi kubera kwa ramaraso uri kunywa buriya rero buryo ubwonko bw'umuntu nabwo ni ikindi kintu ubwonko wabo bwihuti sinywa amaraso ntago bwayemera rwose naho wayanywa harubanza wayagarura ariko we ndi kunywa nakomeje kujya ya nyama rero naryaho nkumvira ryoshye nkumva ahubwira ahiye mbese uyibona nabonaga ari mbisi ariko mu kurya nkumva irahiye iraryoshye mbese ni ukuvuga iki rero nyagasani Yesu burya nubwo agira gutya akakubonekera warakuze ariko ngiye nkurikije ukuntu nabibonye n'ubwana bwanjye ukuntu nagendanye nawe ngiye mbona Roho Mutagatifu naragendanye nawe kuva ndi umwana mutoya kuko hari ibintu byinshi byagiye bisa n'ibyirealize uyu munsi ariko naratangiranye nabyo nkiri mutoya bivuga iki rero hari isaha igera Roho w'Imana akigaragaza akavuga ati noneho igihe cyanjye cyo gukorera muri wowe kirageze ariko na mbere hose abagukoreramo muvandimwe mwiza rero turumva ukuntu yabwirije abantu b'Imana ibyo bagomba kuvuga ni nawe ubwiriza rero n'abahanuzi bose akababwira ati muvuge ibi ngibi mbese dusomye Bibiliya ntagatifu tuza gusanga amagambo yose yagiye avugwa n'abahanuzi barabaga bayabwirijwe na Roho Mutagatifu bayabwirijwe n'Imana Data. Mu byukuri mu kiragano cya kera cyangwa isezerano rya kera usanga bibanda ku mikorere y'Imana, Imana Data kunagendanye n'abantu. Noneho mu isezerano rishya ni imikorere y'Imana Mwana n'Imana Roho Mutagatifu. Ariko no mu gihe cy'isezerano rya kera haraho Roho Mutagatifu yagiye yigaragaza hakeye ariko harahari urugero nabaha ni igihe Sawuli yahigaga Dawudi noneho atuma abatware cyangwa abantu kujya gushaka Dawudi kugira ngo bamuzana mwici bagezeyo basanga Dawudi ari guhanura nabo barahanura nabandi yohereje bibuko noneho kubundi bukurikiyeho Sawuli arahaguruka ariyizira ahageze nawe arahanura haleluya ubwo rero bivuga iki bivuga ngo Roho w'Imana wa Dawudi yabamanukiyemo nako Bibiliya ivuga ngo nuko Roho w'Imana abamanukiramo avuye muri Dawudi nuko nabo barahanura bivuga ngo rero umwuka w'Imana wariho ni nabyo bivugwa hano muri iki gitabo kibyakozwe n'intumwa aho bavuga ngo nubwo Dawudi atazamutse mu ijuru no kuvuga atazamutse bamureba mbese ariko iby'Imana yabihamije mbere yuko biba ni ukuvuga ngo Dawudi yahishuriwe iby'izuka mbere yuko izuka rinabaho mbese Dawudi yari yarabishuriwe ubwo ngubwo nicyo Petero yavugaga bikaba bivuga iki rero muvandimwe wanjye nkunda ni ukuvuga ngo Roho w'Imana niwe bushobozi bw'Imana niwe mbaraga z'Imana niwe mwuka w'Imana mbese akoresha abwira abantu b'Imana ubwo rero uyu munsi tugiye kurangiza iyi nyigisho dusaba kuba nka Elizabeth mutagatifu dusaba kuba nka Dawudi kugira ngo natwe aho tugeze dutange Roho Mutagatifu dusaba kuba nka Simeoni kugira ngo tuvuge ibitagatifu mbese dusaba kuba abamamaje ibikorwa bya Roho Mutagatifu mu magambo no mu bikorwa ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye udusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina